Uzi ko Bernardo Silva mu myaka hafi 8 abaye muri Man City yasibye match icyenda zonyine? So ngo ni umukinnyi actually afite umubiri, nubwo mubona ari mutoya, ariko umubiri we afite uburyo witaho rwose. Ni umukinnyi wiyitaho cyane ku buryo ntabwo ari umukinnyi w'imvune nyinshi. Bisobanuye ngo anytime azaboneka, ntabwo ari umuntu baje gutunga aho ngaho ari umuntu w'imvune cyane. Anthony Gordon mu myaka nk'itanu amaze mu cyiciro cya mbere muri Premier League, nibura mu mwaka mu marushanwa yose abarwa match 40 kuzamura. Bisobanuye ngo bombi ni abakinnyi availability yabo iri hejuru, ku buryo abakinnyi ba Barca bamwe rwose imikaya isa nkaho yanze, nka ba Gavi, Pedri, ubona imvune zikunda kunyuranamo, De Jong biba biri guaranteed ko agomba kuvunika. Kubashyiramo bombi ari abakinnyi baboneka, imibare igaragaza ko atari abantu bibasiwe n'imvune, ni opportunity kuri FC Barcelona, kandi bose ari abakinnyi noneho borohereza Hans Flick mu kubakoresha mu bintu bitandukanye. Gordon twamugarutseho, imyanya itatu yose y'imbere. Bernardo Silva nibura ibiri yo hagati, umunani n'icumi na karindwi. So bisobanuye ngo ni abakinnyi kuri experience. Kuri Bernardo Silva, Barcelona wabigarutseho, irifuza gutwara Champions League, irifuza ubundi imyaka 5 ya mbere ya manda ya Hans Dieter, ya manda ya Laporta, yari yifuje Barcelona kongera kuyigarurira, kongera kuyubakira uburyo faranga financially kongera kuba stable, banubakamo stade. Barayitashye, ubu ngubu iri kwakira 62,000. Mu gihe kitarambiranye bazongera bazamure igere ku 105 nk'uko yabigenewe. Ariko imyaka ya mbere yari iyo gusubiza Barcelona at least kongera kuyishakira ama deal ayigarurira amafaranga, ku buryo ayo yinjiza ishobora kuyashora mu buryo bworoshye, kuko ayigeramo yari igeze muri yari yarasuye mu bitabo byayo byari byaragiye muri mwe biri muri 1.5. So ngo Barcelona ntabwo yari yemerewe gushora uko ibyifuza. Ariko ubu ngubu Laporta gusinya ama deal menshi atandukanye, Barcelona biri kuyegereza gusubira muri 1.1. 1.1 ni aho Barcelona ibyo yinjije yashoraho 50%. Niba yinjije miliyari, ikaba yashoraho miliyoni 500, uri kumva? Niba yinjije miliyoni urugero 100, ikaba yashoraho miliyoni 50. Kandi Barcelona yakoze ama deal menshi ya VIP seats bagurishije za Spotify Camp Nou, La Liga final yarabyemeye, ubundi yari yaranze kuyaprovinga, ziriya miliyoni zikaba 100 kuko stade yari itarafungurwa, bagomba kubyemeza. Spotify yongereyemo andi kugira ngo yitirirwe Camp Nou. Hari n'andi ma deal menshi basinye, tugenda tubona ama deal atandukanye Barcelona imaze iminsi isinya. Muri ubwo buryo no gutwara ibikombe, by the way, Barcelona itwaye ibikombe byinshi muri iyi minsi, kuko nibura nko mu myaka 2 Barcelona muri Espagne mu bikombe bitandatu yakiniwe itwayemo bitanu. Kimwe cya Copa del Rey cyonyine nicyo bahushije ejo bundi ya Real Sociedad yatwaye, ariko ibikombe bibiri bya shampiyona, ibikombe bya Super Coupe, igikombe cy'umwami cy'umwaka ushize, ni ibikombe bitanu. Hari uburyo rero byongeye kwizamurira agaciro, n'abakinnyi bayo bazamuye agaciro, no kugera kure muri Champions League bitumye Barcelona ikora yongera kugaruka ku ruhando rwiza mu buryo faranga, ku buryo niyo mpamvu muri kubona itari itinya kwinjira mu ma deal y'amamiliyoni menshi kandi yizeye kuyishyura nta kibazo ifite. Ya, ndumva ari ibyo, izo transfer zigiye zitandukanye zo muri Barcelona. Kaduza agaruka gato cyane tujye mu gihugu cy'Ubwongereza, dusubire turebe abakinnyi bashobora gusohokamo, duhereye mu kipe ya Liverpool twabamaze, ubundi tugaruke mu kanya. Witeguye kugera kure hashoboka? Muri Longutai Auto niho hazabigufashamo. Longutai Auto nicyo kigo cya mbere mu kugurisha imodoka za Dongfeng, aho uzasanga imodoka z'amashanyarazi n'izindi. Dufite brand 15, motos zirenga 30 n'imodoka 150 muri stock. Longutai Auto igufasha kwishyurirwa imodoka 100%, nta mafaranga na make wanje kwishyura, kandi ku nyungu iri hasi. Longutai Auto ntitugurisha imodoka gusa, ahubwo twongeraho icyizere n'ubunyamwuga. Dusangiye ku Muhima mu mujyi wa Kigali, ku muhanda KN 1, mu nyubako ya 51, cyangwa se muduhamagare kuri 0795570900. Abantu bakina mu buzima nababona amahirwe bakayakoresha. Iyo duhaha, abenshi barishyura bakigendera, ariko abaharanira intsinzi bo basaba fagitire ya EBM kuko bamenye ibanga ryo gutsinda. Nibyo koko, Ikurire Auto yakuzaniye Teka Promo, aho fagitire zawe za EPM zaguhesha.